and my friend, we love to learn. We are happy when we learn. I and my friend, we love to learn. We are happy every time. I and my friend. Hirwa afite amashyushyu yo kwitabira ibirori Kanyamanza yabatumiyemo byo gufungura ikibuga cy'imikino. Gasaro we, ngwino tugende. Tujye se? Tujye mu birori byo kwa Kanyamanza. Wowe ndagusize ndashaka kugerayo ndi uwa mbere. Ntabwo ari uyu munsi tugomba kujyayo Hirwa. Tuzajyayo ku cyumweru kandi uyu munsi ni ku wa mbere. Oya, Gasaro, uyu munsi ni ku cyumweru. Yewe, Hirwa, uzi ko utazi kubara iminsi y'icyumweru? Ngwino nkwigisha ukuntu bayibara. Urakoze kunyigisha iminsi y'icyumweru Gasaro we. Nta kibazo. Ahubwo Hirwa, reka twandike iminsi yose y'icyumweru ku rupapuro. Kubera iki se? Kugira ngo umunsi tuzajya tugeraho tujye tuwucishamo umurongo. Bizadufasha kubara iminsi dusigaje kugira ngo tujye mu birori byo kwa Kanyamanza. Ibyo ndumva ari byiza Gasaro. Noneho nitumara kuyandika urupapuro turumanuke mu cyumba cyacu, sibyo? Yego. Nyuma y'iminsi myinshi bategereje, umunsi wo ku cyumweru wageze. Hirwa na Gasaro babukereye bitabiriye ibirori byo gufungura ikibuga cy'imikino kwa Kanyamanza.